Alright, reka twikomereze n'ino episode yacu ya My Daughter igezweho. Ubu ngubu tuba turimo turareba mu kanya, ubu ngubu kabisa inakurikiyeho. Turimo turibaza ibise biraza kugenda gute, biraza kumera gute? Isabella ntafata uyu nguyu Vumilia aje mu gipangu cye, aje mu nzu ye. Ngira ngo mwabibonye neza aho Isabelle yavugaga ati "Jya gufungura", aho yabwiraga Jane ngo "Jya gufungura". Ntago Isabelle yari azi ko umuntu Jane agiye gufungurira ari Vumilia ndetse na Hunter. Ntabwo yari abizi, ntabwo yari abyiteze. Ese nabimenya biraza kurangira gute? Biraza kurangira gute kabisa? Twabonye ko Isabelle ari umuntu w'umugome, ni umuntu w'umugome bidasubirwaho, ni umuntu watanje, ni umuntu uteye ubwoba. Sinzi ngo biraza kugenda gute, sinzi ngo biraza kumera gute kabisa. Hano haraza kwaka umuriro, haraza kwaka umuriro, haraza kwaka fire, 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 fire. Biraza kuba umwoto wa danger, biraza kuba umwoto kabisa. Ahubwo nimushake mwe muza gutabara, kubera ko ibintu bigiye kuba ni ibintu birenze, hagiye kuba ibintu birenze kabisa. Njyewe ntabwo nari nzi ko biraza kuba bimeze gutya. Isabelle yifate avuga ati "Jya gufungura", abwiye Jenny ati "Jya gufungura", atazi umuntu uje. We ntabwo yari azi umuntu uje ngo ninde, ntabwo yari azi ngo Vumilia niwe uje kandi azanye na Hunter. Ntabwo yari abizi, ntabwo yari abyiteze. Niyo mpamvu rero hano dushaka kureba ese biraza kugenda gute, biraza kumera gute. Noneho fight igiye kuba, ninde urayikiza? Ninde urayikiza kabisa? Ninde urayikiza? Vumilia araza kubigenza gute, dore yuko twabonye ko yagize ubwoba guhera mu gutangira? Yari afite ubwoba bwinshi cyane, yari arimo aravuga ati "Mana yanjye, Mana yanjye, kwinjiramo aha ngaha, noneho Isabella yaranaje, sinzi ngo biraza kugenda gute, sinzi ngo ndaza kubyitwaramo gute, ndabakika koko." None koko ibintu bigiye kuba. Isabelle ntamubona muri kino gipangu, biraza kugenda gute? Ko araza kumumerera nabi, araza kumerera nabi, araza kumwica, araza kumwica rwose. Hano nta miyaga irimo. Mureke dusenge Imana rero ino Isabelle ntaze kubona Vumilia, arinde asohoka mu gipangu, arinde asohoka mu gipangu batabonanye. Musenge Imana, musenge Imana, kubera ko namufatira muri kiriya gipangu haragurumana, hari buze kwaka. Sinzi ngo ninde uraza kubakiza, sinzi ngo ninde uraza kubakiza. Ubu ngubu tuvugana, yaba ari Isabella yibereye mu cyumba cyiwe wenyine, yaba ari mu cyumba cyiwe wenyine na Nkoranga, yaba ari Vumilia ndetse na Hunter na papa wabo, bose bibereye mu cyumba cyabo, nabo bibereye mu cyumba cyabo. Tukaza kubona nanone na Jenny nawe ari ahe wenyine. Ni ukuvuga ngo bose baratandukanye, ntabwo bari kumwe. Ariko dushaka kureba noneho biraza kumera gute, biraza kugenda gute, aba bose nibaza guhura. Ese ko twabonye yuko uyu nguyu Isabella akunda kuneka amakuru, akunda kumenya utuntu twose, akunda gushaka gucukumbura, mu gihe araza kuba arimo aratembera, mu gihe araza kuba arimo aragenda iwe mu gipangu, agenda atembera ahantu hose, agenda areba uburyo ibintu bimeze, akaza kubabona, biraza kugenda gute? Ese kubera iki Hunter ubundi atabanze ngo abimubwire cyangwa se ngo anabimumenyeshe? Kubera iki atabanje ngo abimubwire cyangwa se abimumenyeshe, kugira ngo bitaza kumutungura agakubitwa n'inkuba? Ni ukuvuga ngo rero ahangaha uko biraza kuba bigenda, uburyo biraza kuba bigenda, filime irahita irangira, filime irahita irangira kabisa, kubera ko ntabwo Isabelle araza kwihanganira yuko Vumilia araza kumaramo hariya n'umunota umwe wonyine, umunota umwe wonyine kuri Isabella Vumilia arimo hariya mu gipangu cye, ni nko kumara iminsi 100 arimo aramubona mu maso. Noneho na Nkuranga ntabwo abizi kandi nawe ari mu nzu, ari mu gipangu. Biraza kuba ari umuriro, biraza kuba ari umuriro kabisa. Ubu ngubu Isabelle aramutse abimenye kano kanya yahita ashyushya amazi, yahita ashyushya amazi. So mwibaze rero ibintu bigiye gukurikira ni ibiki, ni ibihe bigiye kuba? Guess what, guess what, guess what, guess what, guess what kabisa. Hagiye kuba iki? Niba uzi ikintu kigiye kuba, andika muri comment, andika muri comment uvuge ngo "Njyewe ikintu kigiye kuba ndakizi". Andika muri comment uvuge ngo "Ikintu kigiye kuba ndakizi", unagisubize, wandike n'igisubizo cyacyo ugishyiremo muri comment. Niba uzi ikintu kigiye kuba aka kanya ubu ngubu tuvugana hagati ya Isabella na Vumilia ndetse n'uyu nguyu Hunter ndetse na papa wabo. Andika muri comment niba uzi ikintu kigiye kuba kabisa. So rero tudatinze, tudatakaje umwanya, reka tubanze dukore subscribe, dufate umunota umwe wonyine dukore subscribe ye kugira ngo twongere fan club y'ino televiziyo y'abafana b'ino filime ya My Daughter, twongere fan club kabisa, kubera ko biraza kuba ari iby'agaciro, biraza kuba ari ibintu bikomeye cyane, biraza kuba ari ibintu birenze. Ukore subscribe kugira ngo tuzajye tubana buri episode yose igiyeho, buri episode yose igiyeho tuzajye tubana, utabashije kuba wacikanwa umunsi ku munsi kabisa, dore yuko tuba twabateguriye ibintu byiza. Ibyiza biri imbere. Ntimukarebe ibyo tuba turimo turavuga gusa, ahubwo ibyiza biba biri imbere. Ibyo tuba tubateganyirije nibyo byiza cyane, nibyo byinshi. Muribuka yuko twigeze kumara iminsi igera muri 3 yose, niba atari 4, tutarabagezaho indi episode. Ibyo byose ni ukubera mwebwe, ni ukubera abafana bacu dukunda. Twabaga turimo turabategurira ibintu byiza, twabaga turimo turagera inyuma kugira ngo dusimbuke neza, dusimbuke urukiramende neza. So muri kumva rero, niba mwarangije gukora subscribe, twikomereze. Ariko mbere yuko dukomeza, ayo ma comment muyagire menshi cyane, muyagire menshi cyane kabisa. Mwandike mutubwire, urabona biraza kumera gute nyuma y'uko Isabella amajije gufata Vumilia, yaje iwe mu gipangu, noneho yazanywe na Hunter, baje kureba papa Hunter ngo abasukeho umugisha, ngo abyemere yuko Vumilia agomba gushakana na Hunter. Andika muri comment kabisa niba ukizi, andikamo. Niba ukizi andikamo, ntuvuge ngo ngiye ngo ndakizi gusa ngo wifate. Wowe andika muri comment niba ukizi, ubundi tubashe kuba twajyana neza gatanu kuri gatanu. Andikamo niba ukizi, kandi nuwandikamo ngo urakizi, unandikemo icyo gisubizo, andikamo icyo gisubizo. Turagikeneye kabisa, kubera ko comment zanyu n'ibisubizo byanyu ni inyamibwa, kubera ko biri mu bintu tugenderaho, biri mu bintu bituma twubaka filime ikaryoha, ikamera neza, kubera ko umufana adahari, mwebwe umufana mudahari, nta kintu na kimwe cyakorwa, nta kintu na kimwe cyakorwa. Icya mbere ni abantu, icya mbere ni abantu kabisa. So katwikomereze rero. Niba byarangiye, niba mwarangije gusubiza, mu gihe murimo murasubiza, reka tubanze tunabibutse yuko impamvu tuba turimo turasubiramo ino filime, impamvu tuba turimo turagenda tuyigarukaho cyangwa se tuyivugaho, ni ukubera ko tuba tugira ngo twige, tuba tugira ngo bitubere isomo, tuba tugira ngo dufate amasomo, dufate tujye ku ishuri twandike, dufate agakaramu twandike ibibi byose aba bantu baba barimo barakora, tubyirengagize, ahubwo twiyandikire ibintu byiza byose aba bantu baba barimo barakora, aba ari byo tugenderaho. Ni ukugira ngo twitware neza muri sosiyete, ni ukugira ngo twisanishe n'abantu bakora ibyiza gusa, twebwe ntitugakore ibibi. Niyo mpamvu rero tuba turimo turayidiscussinga, tuba tugira ngo dufashe abantu kwigisha, tubigishe bareke ibikorwa by'ubugugu, bareke ibikorwa by'amahugu nk'ibyo tuba turimo turabona muri ino filime, ibikorwa bibi, ibikorwa bidashyigikira ubumuntu nk'ibyo tuba turimo turabona uyu nguyu Isabella aba arimo aratekereza cyangwa se aba arimo arakora. Ngira ngo n'ibindi ntabwo twabitindaho cyane. Ngira ngo mwabonye Isabelle bamufungura acyumva inkuru ijyanye n'imitungo, acyumva ibintu bijyanye n'imitungo bya Nkoranga, nta kindi kintu yahise atekereza. Yahise avuga ati: "Hey, ubwo ngubwo imitungo yawe bagiye kuyijyana, ngo ugomba kuyijyana uri umwe." Ngo si ubwo ngo ntabwo uri kumva ngo ikintu bashatse kuvuga, ntabwo ngo uri kumva ngo game batangiye gupanga. Agaragaza yuko imitungo Nkoranga yose aba agomba kuyegukana nk'umugabo we. Ni ukuvuga ngo we aba yitaye ku nyungu ze kurusha iz'abandi. Mwanabonye n'uburyo aba arimo arashaka amakuru kuri Jane, amutoteza, amubwira ati: "Nzakongeza umushahara, nzagukorera iki, ibyahe byo ukajya." Ndagira ngo mbabwire yuko n'uyu mushahara barimo aravuga nawo ntabwo yawumuha, ntabwo yamwongeza, ntabwo yamukubira kabiri, ahubwo Jane ararye ari menge. Ararya ari menge kabisa, kubera ko uyu nguyu Isabella arimo arakinisha ntabwo amuzi. Kwibwirishwa, kumwibwirishwa ngo ndaje nguhe amakuru, kumwibwirisha ngo ndaje mubwire buri kimwe cyose cyabereye muri runo rugo. Okay, twizere ko mumeze neza, abakunzi ba My Daughter, mukomeje gukurikirana ino filime muri benshi cyane, ahangaha mu Rwanda, ahangaha mu Burundi, ahantu hose, ahantu hose, uburyo mukomeza kudukurikirana kabisa, twizere ko mumeze neza. Ubu ngubu rero tukaba tugiye kureba ese biraza kugenda gute, biraza kumera gute muri ino filime ya My Daughter, nyuma y'uko ibyo Nkuranga yakekaga, nyuma y'uko ibyo Nkuranga yatekerezaga, ibyo yizeraga bitakibaye. Nkuranga kabisa kamubayeho, Nkuranga ibyo bimurangiriyeho neza kabisa. Nanone turaza kureba uyu nguyu Hunter, we yatekerezaga nawe yuko papa we araza kumushimira umugeni, araza kumushimira uriya mukobwa ari we Vumilia, ariko siko byagenze, siko byagenze. Hari ukundi kuntu bigiye kugenda, hari ukundi kuntu bigiye kugenda kabisa. Ubu ngubu tuvugana Hunter arimo ararira ayo kwarika. Hunter ntago ameze neza, imitekerereze ye yahindutse. Ese kubera iki papa we yamwangiye? Kubera iki papa we yamwangiye? Kubera iki papa we yanze yuko ashakana na Vumilia, kandi yari yaramubwiye ati umukobwa uwo ari we wese uzazana, umuntu uwo ari we wese uzazana, apfa kuba unyibwiriye yuko ufite umukunzi cyangwa se ufite umuntu mwabyaranye, nzamwakira cyangwa se nzabafasha, nzabashyigikira? Ariko ntabwo ariko bigenze, ntabwo ariko bigenze. Hagaragaye ko uyu nguyu papa Hunter ahise arakara cyane, ahise arakara cyane akibona Vumilia, ahise arakara cyane, ahita avuga ngo ese ni uyu nguyu wambwiraga? Ese ni gutya bimeze? Uyu nguyu se noneho we aje gukora iki? Uyu mukobwa aje gukora iki, ko atari ubwa mbere mubonye mu maso yanjye? Aje gukora iki? Mu by'ukuri, mu bigaragara byo, uno musaza, uno papa Hunter, uburyo yarebaga Vumilia, uburyo yari ameze, byagaragaraga yuko atishimye habe na gato. Ntabwo yari yishimye habe na mba, habe habe habe. Ni ukuvuga ngo we ikintu yari yiteze nawe ntabwo ariko bigenze, ikintu yari yiteze ntabwo ariko bigenze kabisa. We yari yiteze yuko uyu Hunter araza kuzana undi muntu utari Vumilia, yari azi ko ari uwundi mukobwa. None agiye kubona abona akubiswe n'inkuba, aravuga ati se ese ni wowe, ni wowe bambwiraga, ni wowe mukazana wanjye? Ese ni wowe koko? Yanga kubyumva, yanga kubyizera, aravuga ati se umwana ari hehe? Umwana mwavugaga ari hehe ko mutamuzanye? Ati umwana ari hanze. Mwumve ukuntu bamubeshye, bamubeshye ngo umwana ari hanze, nyamara ntago umwana ari hanze, ahubwo umwana yaratwawe, yatwawe n'uyu nguyu Nkuranga, yatwawe na Nkuranga. Uyu Nkuranga niwe umufite, niwe ukiri mu maboko ye. Sinzi niba nibeshye, sinzi niba twarakurikiranye filime neza, ariko tuzi yuko umwana yasubiye kwa Nkuranga, ubu ngubu ari mu maboko ya Nkuranga. Sinzi rero niba wenda uyu nguyu Vumilia ndetse na Hunter bamufite, ariko mu byo nibuka, njyewe ntabwo nibuka umwana ari kwa Vumilia, ahubwo njyewe ndi kwibuka umwana ari kwa Nkuranga, kwa Isabella, aribo bamufite, aribo barimo baramurera. Sinzi rero niba Vumilia ndetse na Hunter baramwisubije, barongeye bakamuba. Sinzi niba harongeye hakaba urubanza. Nimutubwire rero kugira ngo tuve mu rujijo. Nge wenda wasanga ntari kwibuka neza, tubwire, andika muri comment, andika muri comment utubwire ahantu umwana ari. Ese umwana ari kwa Hunter cyangwa umwana ari kwa Vumilia? Sorry, nako umwana ari kwa Hunter cyangwa ari afitwe no ku ruhande rwa Hunter na Vumilia, cyangwa se ari kwa Nkuranga? Andika muri comment utubwire niba umwana ari kwa Nkuranga cyangwa se ari kwa Vumilia. Gusa njye amakuru mperuka, duheruka uyu nguyu Vumilia ataka cyane, arira, avuga ati umwana wanjye, avuga ati umwana wanjye, ntabwo aramusubiza. Vumera ntabwo arasubizwa umwana. Mwandika muri comment rero utubwire niba umwana yarasubiye kwa Vumera cyangwa se akiri kwa Nkuranga. Andika muri comment, andika muri comment, dushaka kubimenya, dushaka kumenya niba turimo turajyana neza gatanu kuri gatanu. Turebe niba turimo turajana, kubera ko biraza kudufasha, biraza gutuma twinjiramo neza, biraza gutuma dusesengura neza, twumva uburyo ibintu bigomba kugenda, tuve mu rujijo. So icyo rero twaba turimo turivugiraho cyangwa se twaba turimo turaganiraho ni ku nkuru ibabaje Hunter yakiriye kuri papa we. Ntabwo yexpectingaga, ntabwo yumvaga yuko papa we ashobora kuvuga biriya bintu, ntabwo yumvaga yuko papa we adashobora kumushyigikira, ntabwo yumvaga yuko araza kuzana Vumiriya bikagenda kuriya. We yari yiteze ibindi bintu. Papa Hunter nawe ntabwo yari yiteze kubona biriya bintu biba hariya mu rugo. Mwarangije kwandika se? Niba mwarangije kwandika muri comment, reka twikomereze, nabyo nta kintu bitwaye. Ese kubera iki papa Hunter yabyanze? Nizera yuko nashidikanya yuko niba neza wasubije, biraza gutanga umurongo mwiza tugomba kugenderaho muri ino filime ya My Daughter dukomeje gukurikirana turi benshi cyane, dukomeje gusesengura turi benshi cyane. So boom, katwikomereza. Ariko mbere yuko dukomeza, reka tubasabe gukora comments, mukore comments nyinshi cyane. Ikindi nimugire mukore subscribe, mukore subscribe, mukore kuri ako kabuto ko hasi, kubera ko iyo ukoze subscribe biba byiza cyane kugira ngo ubutaha uze kubona episode yindi ikurikiraho bikoroheye, kubera ko ho uhita ubona aka notification, uhita ubona aka notification, wowe ukahita ikikora ni ukugakandaho, noneho ugahita ureba video utiriwe kugenda usearchinga ngo My Daughter, utiriwe urebaguzwa, utiriwe ugira ahantu hose waba uri bihita byikora iyo wakoze subscribe. So ikindi rero ni musharinge inshuti n'abavandimwe kabisa, nabo baze barebe, bakurikirane ino filime nziza tuba turimo turagenda tuganiraho umunsi ku munsi. Tunabibutsa icya mbere, impamvu tuba turimo turagenda tuyiganiraho ni ukugira ngo bitubere isomo, bitubere ishuri rikomeye cyane, tuzajye twiga kandi dufate imyanzuro mu buzima, imyanzuro y'ukuri ikomeye y'ukuri, aho gufata imyanzuro ikomeye y'ubunyanga cyangwa se y'amahugu. So muri kumva rero impamvu tuba turimo turaganira, impamvu tuba turimo turatera comment gutya, bari kugira ngo bitubere isomo, dukuremo amasomo meza agomba kudufasha mu buzima bwacu. Hari abantu benshi kabisa bakomeje bavuga yuko tuba turimo turagenda tuba episode imwe, twakagombye kubaha ebyiri. Ebyiri byakunda, nabyo nta kibazo, ariko ntabwo ibintu byaba bimeze neza, ntabwo ibintu byaba ari fresh, ntabwo ibintu byaba, yego zaza ariko ntabwo zaza zimeze nka kuriya ziba zimeze muba murimo murazireba, uburyo ziba zigaragara mu video isa neza, video isa neza, audio nziza, amajwi yatunganyijwe neza. Rero ebyiri ntabwo byakunda, ebyiri ntabwo byakunda kabisa. Byibuza imwe niyo igomba kuza imeze neza, twabitunganyije neza, nta kibazo gihari, nta kibazo gihari kabisa. So rero reka twikomereze turebe ese hano biraza kugenda gute, uno mupapa agiye gufata uwuhe mwanzuro, uno musaza, uno mugabo agiye gufata uwuhe mwanzuro? Ese nabyanga, feedback ikaza ari negative, akabasubiza avuga ati: "Reka, reka, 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 jyana, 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 ijyanire, ijyanire, njye ntabwo mbyemeye, ntabwo mbyemeye." Akavuga ati: "Ijyanire, ijyanire uwo mukobwa wawe, urebe ahandi mujya kubana." Akabyanga, Hunter biraza kugenda gute? Ese arakora bya bindi yavugaga? Mwibuke neza, Hunter yavuze yuko niyo papa we cyangwa mama we babyanga, we umwanzuro azafata ni umwe, umwanzuro azafata ni umwe, ni uko azasohokana. azafata famille bagasohoka hanze y'igihugu, cyangwa niyo batajya hanze y'igihugu bakajya mu nkengero z'igihugu, bakigira kure kure, bakigira iyo ngiyo mu cyaro, kubera ko bo barashaka kubaka urukundo rukomeye, barashaka kubaka urukundo rwa nyarwo, barashaka kubaka urukundo ruri sérieux, barashaka urukundo rwa nyarwo kabisa. Naho ubundi kuba arimo arashyingirwa Vanessa byo, Hunter ntabwo arimo arabyikoza habe na gato, nta nubwo arimo aranabitekereza no mu mutwe we, nta nubwo aba arimo aranabirota, dore yuko nawe yamubwiye ngo: "Ese wakishakiye undi mugabo, njyewe nkareka kugukerereza? Ushobora kuba untegereje, nyamara mu by'ukuri njyewe ntazakundana nawe, njyewe ntazabana nawe. Ibyaba byiza ni uko wakishakira undi mugabo." Akamubwira ati: "Uri umukobwa mwiza, nta kintu utwaye, kandi ntabwo wabura umugabo." Undi akamubwira ati: "We ni Muzehe bamuvamo. Eh! Jean, ubu ninde uvuga ngo abazimu bamuvuyemo? Mbwira, ugatinyuka ngo papa wanjye avamo abazimu? Ese ninde wari ufite amatsiko? Ese ninde wari ukeneye kubona uyu mwari mwiza cyane ari we Vumilia yikorera ubukwe we na Hunter? Ninde wari ubinyotewe? Ninde wari ukeneye kubireba? Ese ninde wari ubikumbuye? Ninde wari utegereje kubona bino birori by'abana bacu, ari we Vumilia ndetse na Hunter? Ninde, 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 ninde? Andika muri comment, andika muri comment niba uri umuntu wari utegereje bino birori. Andika muri comment niba uri mu bantu bamwe bari banyotewe kumva cyangwa se kubona buno bukwe bujya mu bikorwa, bushyirwa mu bikorwa, kubera yuko noneho bwageze, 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 nyuma y'ibibazo byinshi cyane Hunter yanyuzemo, nyuma y'ibibazo byinshi cyane Vumilia yanyuzemo, nyuma yo gutotezwa cyangwa se guhatirizwa gukundana na Vanessa, gukundana n'umukunzi adashaka. Nyuma y'ibyo byose, ninde wari unyotewe? Ninde wari unyotewe cyangwa se ninde wari ukumbuye kubona Vumilia ndetse n'uyu nguyu mugabo we ari we Hunter babyaranye kariya kana? Ninde wari unyotewe kuba abibona cyangwa se bakora igikorwa cy'ubukwe cyiza cyane twese abafana dushyigikiye, tureba umunsi ku munsi ino filime ya My Daughter? Ni bande, ni bande, ni bande? Andika muri comment niba wari ukeneye kubona kino kirori. Andika muri comment, andika muri comment kabisa, uvuge ati: "Njyewe nari mbinyotewe, nari mbinyotewe kabisa." Andika muri comment niba wifuza kubona bino birori, niba wifuza kubona kino gikwe gitahwa. Andika muri comment, andika muri comment uvuge ati: "Njyewe bino birori nari mbinyotewe, njyewe bino birori nari mbikumbuye, nashakaga kubibona." Andika muri comment, andika muri comment, kubera ko izo comment zanyu ziratuma dukomeza tubahereza ibintu byiza, ibintu biri show, ibintu by'umuriro. Andika muri comment kabisa, andika muri comment, turebe yuko turimo turajyana 5 kuri 5, turebe yuko mudukurikiye 5 kuri 5, turebe kabisa. Andika muri comment, andika muri comment, tujyane. Ntago mba nshaka yuko dusigana, ntago mba nshaka yuko dusigana, mba nshaka yuko tujyana step by step. Andika muri comment kabisa. Reka tubahereze amasegonda 5 yonyine, ubundi twikomereza, turebe ese biraza kugenda gute, biraza kurangira gute bino birori by'abana bacu dutegereje.